muri cyo gihe cyo gupfa kwange ntabwo gebe numvaga nyine ndi mu yindi si ariko abo mu rugo bo bari babonaga umuryango wange wabonaga napfuye so gebe rero muri uko muri cyo gihe nari ndimo nibwo naje kubona Yesu ubwe ansanga mbona ndi mu yindi si aranganiza arambwira ati uriho ati kane ndashaka kugutuma kwisi ndashaka kugutuma ngo ugende ukore icyo nzagutuma anganiza ibintu byinshi ntari bubashe gusobanura mu mwanya muto none hadufite so ariko tuzagenda tumenya ntabwo nari nzi ngo Kristo Yesu niki urumva umwana wakuriye muri Adventiste rimwe na rimwe mu myaka 12 nari muto cyane bishoboka so rero uwo munsi nibwo naje ku namaze iminsi itatu meze nk'uwapfuye bagiye kunshingura ariko bumva umubiri ukiri gukora ariko abaganga bavuze mu cyuru umuntu yarangije so nyuma rero hari umusaza icyo gihe yaratarapfa yitwaga Fabiane hafi mu gace k'iwacu yarafite umudamu we nakangutse ngo nagaruye ubwenge ndi kubasuhuza ariwo mfite nkanguka ariko ndi kubabwira ibya Yesu ndi kubabwira ngo hari umuntu witwa Yesu ntangira kubabwira inkuru z'ibyabaye ntangira kwinjira mu mwuka w'ubuhanuzi ntangira kwinjira mu bintu by'ijambo ry'Imana kandi ntabyo nagiraga birabacanga bose ukiri umwana mutoya yes nari umwana muto cyane imyaka 12 najyaga ibyo nta nubwo n'idini yandi nta rindi dini rindi narize ntabwo bisanzwe ntabwo bisanzwe ubwo ngo wari ukiri ku myaka 12 yego ndabibuka neza hari mu kwezi nk'ukwa munani mfite mu myaka 12 rwose hanyuma ubwo umuryango wayobewe ibiri kuba baravuga bati umwana afite ikihe kibazo ariko batangazwa nuko ndi kuza mbabwira ibintu batanyigishije nabo kandi bazi ko nakuze ndi mu rugo nta handi hantu nagiye kubyigira nanjye rero ibyo simbyibuka ariko gewe nagaruye ubwenge haciye nk'icyumweru cyose so ubwo rero yanyigishije Yesu ibintu byinshi nagiranye nawe ikiganiro gikomeye cyane naramwiboneye arambwira ati ni gewe Yesu ati Yesu wa wundi wumvaga mu Badivantiste bakubwira ati ni gewe aranyereka arambwira ati reba mu biganza ndamureba arambwira ati koramo hano koramo arongera arambwira ati reba ku birenge aranyereka ariko yasaga n'umucyo mwinshi cyane ku buryo isura ye yo mu maso yo ntabwo nabashaga kuyibona so ubwo rero nyuma yantoje ibintu byinshi nibwo yatangiye kunyigisha bibiliya nibwo yatangiye kumbwira ngo andika atangira kumbwira kwandika ibyo ambwira ibyo amenyesha byose muri cyo gihe ndabyibuka yankoze ku maso arambwira ngo nkohereje nk'integusa ngo kandi amaso yawe azabona iby'abantu batabona ubwenge bwawe buzatekereza iby'abantu badatekereza kandi ibiganza byawe arambwira ati ndambura ibiganza nkora mu biganza arambwira ati ibiganza byawe mbihaye kwezwa bizakora izo gukiranuka donc noneho ibiganza abikoramo ntabwo byarangiriye aho yagiye mpa ibintu bitandukanye arangije bigezaho afata umwambaro ge nabonaga w'umweru derere mbona awunzirikishije hano mu ijosi nk'igishura arambwira ngo uyu mwambaro ni umwambaro wo gukora ibitangaza biri mu bushake bw'ijuru biri mu bushake bw'Imana ubwo yampaye nyuma yaraje aransobanura ati izi ni impano zose z'umwuka naguherezaga arambwira ati guhera nonaha ndagutumye kohereje nk'integusa kandi aransobanurira ati wibuke ko mu isi ufitemo agahe gato ntabwo ufite igihe kinini arambwira ati ni igihe gito nkongera igihe cyo kubaho gukora ibyo biri mu bushake bwawe ubwo byavuye aho ni ibintu byinshi cyane byabaye hagati aho ntari buhite muvuga tuzagenda tubiganiraho uko umunsi uko iminsi igenda iza ariko nibwo natangiye ubutumwa ndibuka umuntu wa mbere yari umukecuru waje mu rugo ari umushyitsi usanzwe ariko arwaye cyane ari umuntu wo muri famiye ndangije numva ijwi riransanze rirambwira ngo sengera uwo muntu kandi umubwirize ijambo ubundi umureka atahe cyo gihe nari ndi kumwe na mama naraje mbwira mama ngo numvise ijwi rimbwiye ngo nsengere uyu muntu kandi arakira arandeba nta jambo yavuze yarandebye aratangara gusa arambwira ngo ngo nuko wumvise ndamubwira yego niko numvise nta kindi kintu yavuze nange nakoze icyo ijwi ryari rimaze kumbwira naramusengeye ariko by'umwihariko
namuganije ijambo ry'Imana ubwo maze kumuganiza ijambo ry'Imana arakira umuntu wari urwaye kwa doctor bamubuzemo uburwayi mbona arakise nange bya mbere y'igitangaza kuko bwaro bwa mbere bimbayo nyuma yagiye ambwira nabandi abwira nabandi so nkomeza nange gusenga nkomeza kujya muri Adventist nk'ibisanzwe ntari ndi torero nari nzi ntari ndi torero nari narakandagiyemo cyane ko niho muryango nakuriyemo aho rero Yesu yakomeje kuntoza ibintu byinshi ariko ntangira kujya numva we amvugisha ntangira kumva ansobanurira byinshi ntangira guhura n'umuntu akahita mpishurira ibimurimo byose ntangira guhura n'umuntu akambwira ngo dore uyu muntu n'uyu akamusobanurira hamakuru yose arangije atangira kumbwira ati wiryama no wisinzira haguruka kukuzi kufite agahe gato tangira unkorere ndamubaza niki gebe rwose nakora ntacyo shoboye ntakintu ntabwo ntakintu nakimwe nakora atangira kumbwira ati ico gukora nzake kubwira tangira kusobanurira ico nkora kambwira ati byiriza igisha ijambo ryange kora umurimo wange nkukorera muri Adventist mbwirizamo rwose ariko batemera imana impano z'umwuka w'imana batazumva bumva ari ibintu sinzi ntabwo nzi uburyo nabiklasa ariko bumvaga ari ibintu batabasha gushyikira ndabyibuka ngize mu myaka 14 cumi hafi 15 nibwo naje kugira urugendo rwa mbere njya kubwiriza muri Karagwe muri Tanzania ndagenda nabwo ari umuntu w'umumama wantumiye yarambwira ati uyu mwana arimo imana cyane ubwo ariko kuva icyo gihe abantu bari baratangiye kuza mu rugo ari abadivantiste ari abantu bo mu yandi matorero gewe ntabwo nibandaga ku idini kuko icyo Yesu yari yarasobanuriye ntabwo yasobanuye ngo gendera ku idini ahubwo yarasobanuye ngo ubwirize icyo ngutumye bwirize ubutumwa bwiza bwira abantu ko bakeneye kubohoka ntabwo yari yarasobanuye iby'idini kandi yari yarantuje ndetse yaranyumvishije ko abantu umuntu wese uri mu isi akeneye ijambo ry'Imana ahubwo atari dini rikeneye kugira ngo aryinjiremo ahubwo akeneye kumenya ubutumwa bw'Imana gusa byabaye aho ndabwiriza ndasenga ndigisha nigisha bari mu myaka yange nigisha n'abanduta abakuze n'abato bose ntangira kubigisha ijambo ry'Imana ngira amahirwe cyane ntangira kugenda njya muri Tanzania mbakorera amavuna y'ibyumweru bibiri baratangara cyane baravuga no umuntu mwana ungana gutya serumva ni ibintu nange ubu nibwo mbyibuka nkumva uburemere byari bifite ariko ndabasuza n'abantu twabanyeyo bose ndabatashije mu izina rya Yesu amen Yesu Yesu abahereza umugisha haleluya abakomeze muri byose ubwo nyuma navuyeyo ndagaruka nkomeza amashuri asanzwe cyo gihe nigaga no muri primary nkomeza amashuri asanzwe nkomeza kubwiriza no kwigisha bigo nise ho banyita pastor bose ndabatahije ndabizi bamwe bazambona hano ariko ndabasohoje mu izina rya Yesu amen so ubwo rero niko nakomeje umurimo nkomeza gusenga nkomeza kwigisha mbaho muri ubwo buzima Imana isobanurira byinshi kuri uru rwandiko yatwandikiye rwa Bible iri nsobanuraho byinshi inyigisha kuva mu itangiriro ingereza mu byahishuwe sanga hari byinshi tugendana ariko ntari nsobanukiwe ntari naragize n'umugisha wenda ngo mbone ubinyigisha ansobanurire Yesu wanyawe ambwire ngo dore Yesu ambwire ngo dore Yesu uko aremye dore Yesu uko ateye ntabwo nari naragize umugisha wo gusobanukirwa bihagisha nabagaho mukitwa Jia abantu babaye muri Adventist cyo baracyumva nkunda Jia aribyo bintu numva bimbamo ariko iby'ijambo ry'Imana ricukumbuye no kumenya agakiza ni impamvu ndiho bambwira ko Yesu yapfiriye ibyo numvaga ntabyumva hanyuma rero ubwo byabaye aho nkomeza kubaho nkomeza kubwiriza nkomeza kuzenguruka ndabwiriza abantu benshi baramenya abantu benshi turahura abantu benshi nkomeza kubigisha ijambo ry'Imana so kugeza ubu rero Imana igenda ikingura imiryango myinshi nkamenyana n'abantu bamwe bataramenya umuco w'Imana ariko nkibuka ko mission yange ni gihe gito mfite ariko ngomba gukoresha menyesha ubutumwa abantu batarabumenya menyesha ubutumwa abantu bakiri mu mwijima abantu nanone bari kronik n'amadini
abantu bakigishwa ko niba utari ku idini runaka niba utaririmo utazajya mu ijuru nshaka kugira ngo rero ubutumwa bwange musohore mumenyeshe abantu benshi mumenyeshe inshuti zinzi n'izitanze ariko upfa kuba uri umuntu waba uvuga icyongereza waba uri umunyarwanda cyangwa umunyamahanga ubwo butumwa nahawe nawe burakureba kandi nawe hari ubwo wahawe bundeba twese rero nashimye imana ko yamfashije indinda muri iyo myaka yose yahise ni ibintu byinshi n'ubuhamya burebure nanyuzemo ni inzira ndende uyu mwanya dufite yaba ari muto cyane ariko imana yagiye ikora ibitangaza byinshi yagiye ikora ibitangaza byinshi mu maso yange kandi ibitangaza bya mbere yakoze no gutuma hari abantu bamenya imana no gutuma hari abantu bumva ubutumwa bwiza bw'imana rero ndumva nivuze muri make hanyuma ndagira ngo tubwire imana yagukoresheje ibitangaza byinshi watubwira bike muri ibyo wibuka ndajibuka neza hari igihe kimwe mama yigeze gupfa byo gupfa ariko byanyabyo noneho gewe barambwira nagiye ahantu kubwiriza barambwira bati umubyeyi wawe yapfuye bivuga ntabwo bishoboka nyugute se mama yapfuye atarwaye ibyo ntabwo byumvikana numva ntabwo bisanzwe ariko ndikomeza nangana kubwira abantu twari kumwe muri icyo giterane ko mama yagize ikibazo ahubwo ndababwira ndashaka gutaha numva ari ku mutima wanjye urakomeye kuko nizereraga mu ijambo yambwiye yambwiraga ngo nibidashoboka mu maso y'ijuru birashoboka kandi kuko nigishaga abantu babwira ko Imana bizeye basobanukiwe ikora ibitangaza numvaga nange nize ko icyo gitangaza kiri bubeho ariko ntazi ngo niki gusa numvaga mama atari bupfe naramanutse ndagenda nsanga abantu nanone baje nsanga abantu bahuruye abaturanyi abantu batandukanye ndangije ndagenda njya mu cyumba numva ijwi rirampamagaye rambwira ngo Daniel nditaba risubiramo kabiri ngo Daniel ndongera nditaba rimamagara ubwa gatatu ngo Daniel nditaba rirambwira ngo genda umukoreho uvuge ijambo ndibukubwire arakira naraje sanga abantu bari kurira ndabwira mu mwanya bakabona ndakomeye so mukoraho gusa ndangije mvuga ijambo Imana yambwiye ngo mvuge himara kurivuga numva umutima urambwiye ngo fata amazi uyamuhereze anywe numva umutima urabimpatirisha fata amazi mu kirahure ndamuhereza aranywa ndamusukira musukaho bamupfutse umubiri wose bamupfutse impande zose ngiye kubona mbona haciyeho umwanya muto numva umuntu aritsamuye abantu byarabatangaje birabagora kubyumva baravuga no ibyo byabereye hehe byabereye ni muri Kayonza muri Rwinkwavu byabaye mu mwaka byabaye muri 2016 2016 mu mpera ndumva byari mu kwezi hagati y'ukwezi kwa 11 no kwa 12 ntabwo nibuka neza amatariki nuko yego ibyo abantu baratangara bavuga ngo no ntabwo byumvikana ntabwo bishoboka numva abantu bose bamwe n'abadventiste baro baravuga ngo no ngo uyu muntu ashobora kuba ari satani mukoresha ntabwo ari imana ariko ndangije mbonera ku mwanya ndababwiye nti reka mbabwire niba twizera ku Yesu yabwiye Lazaro amaze iminsi ine mu gituro yaraboze akamubwira ngo sohokamo Lazaro Lazaro agasohoka iyo mbaraga yakoze ibyo mbese yararangiye iba yararangiye Kristo aba yaratumenyesheje ngo imbaraga yange ngiye mu ijuru ariko ndayitwaye ntabwo isigaye mu isi mboneraho no kubabwira ndababwira nti niba mwizera ko Imana iriho yakera n'uyu munsi kiriho nuvuga ngo n'imbaraga zayo ntaho zagiye ziracyakora niba iriho n'uyu munsi ntabwo ari igitangaza ko yakora kandi kuvuga ngo Dani yayoborwa n'imbaraga mbi ntabwo kuri ge bitangaje kuko na Yesu baramubwiye ngo imbaraga imurimo ni ya Satani ariko Yesu ntabwo yarekeye kubabwira isi nababwirije ako kanya bamwe baranyumva ariko abandi bagira ubwoba baranatinya biba ikibazo barahungabana cyane bati buri wese numva nange ndikanze numva ndatangaye so icyo ni kimwe icya kabiri
mu mwaka abantu babaye mu burasirazuba barabizi ibyo bintu abenshi twabaye muri ako gace kamwe muri cyo gihe barabizi ibyo bintu mu mwaka nanone hagati ya 2017 na 2018 na 2019 ndibuka hari gihe kimwe imana yigeze kumpa ubutumwa ni mu butumwa ndahantu ku rutare hari ahantu imana yajyaga imbwira ngo inzamuke ku rutare mpicare insobanurire ibiri kuba mwisi ico gihe ndabyibuka nagiyeyo hari mu masaha ya nimugoroba irangije impu butumwa irambwira iti genda ubwire abantu banki ubwire bahindukire rwose bareke ibibi byose barimo bareke ingeso mbi zabo impu butumwa bwinshi butandukanye irambwira iti genda ubabwire kandi ubamenyeshe ibyo bushake bw'Imana ibyo bushake bwanjye icyo gihe abantu naraje ndababwira ndibuka ndaza nari mfite timu nini cyane y'abantu nayoboraga mu masengesho ndababwira nti ndagira ngo ibintu mu byumve kandi mubwire nabandi bose yesu nagize ifu heriye ndababara dupanga amasengesho y'iminsi 12 muri icyo gihe twari tuyarimo ndibuka twari abantu benshi cyane rwose bishoboka ndababwira nti nimuramuka rwose ibintu mutabiretse guhera igihe kingana gutya mbaha igihe ndabwira guhera mu kwezi gutaha nta mvura izongera gukandagira mu karere kanyu guhera iki gihe kugeza igihe Imana izabishakira bivaho ndongera habaye igiterane nanone ndabitangaza abantu bose babyumva bamwe baravuga bati burya ntibisazi se n'ubwana se niki bari bafite uko buri wese yabyumvaga mbivuga gutyo ndavuga niba koko Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedeneko ari ikiriho n'uyu munsi akaba ariyo yatumye Daniel ku buzima bwanyu no ku buzima bwe bwite ntabwo imvura izongera gukandagira hasi mutarayumvira kuva icyo gihe kuva icyo gihe nta batewe n'ikintu kitwa amapfa kuko Eliya yavuze ngo iyi mvura iramara imyaka itatu kandi ikamara imyaka itatu Eliya akavuga ngo ibi birabuku bikabaho ngewe ngira kwizera cyane ngira kwizera abantu twabanye barabizi abantu twabanye muri iki gihugu cy'u Rwanda mu turere dutandukanye abantu twabanye muri ibihugu duturanye twakoranye umurimo ngira kwizera cyane so icyo gihe imvura yamaze imyaka ibiri nange izo mvungure naziriyeho dukora amasengesho menshi Imana igeze aho irambwira iti igihe kirageze ngo abantu babohoke bapanze ibihe byo gusenga abantu benshi bapanze ibihe byo gusenga amagurupe menshi atandukanye no kuvuga ngo ico gihe habayeho ibintu gusenga noneho kuvuga ngo nta kindi kintu gisigaye uretse gusenga benshi baravuga ngo twageze muri cya gihe k'imperuka ariko ntabwo bari bazi ko bagihereke kandi gihe k'imperuka ntabwo cyari kije kubera inzara ahubwo cyari kije kubera ingaruka z'ibyaha byabo kubera ingaruka z'ibyaha byacu kubera ingaruka z'ibibi biri mu bantu cyo nacyo ni kimwe mu bintu byabayeho abantu n'ubu ngubu bazi bikomeye bitangaje ariko nta nubwo bitangaje n'undi wari we wese uri mu mbaraga z'Imana wabwira Imana ngo ndashaka gukora iki kintu kubwa abantu banze kumvira ubutumwa bwawe Imana yabumvira ntabwo ari Daniel no ntabwo ari Daniel ahubwo ni Kristo ubikora ngo abantu bumve icyo abashaka icyo ni cyakabiri hanyuma ikindi kintu cyagatatu hari umubyeyi ntabwo ndi buvuge narigiye kuvuga izina rye ariko reka ndireke yego yigeze kurwaza umwana twari turi mu masengesho turimo dusenga hanyuma iwe baramuhamagara iwe mu rugo baramubwira bati umwana wawe ari gusamba agiye gupfa so ndangije ndamubwira no reka dukomeza amasengesho dusoze amasengesho haburaga umwanya mutoya ngo dusoze so nyuma baramuhamagara bati umwana wawe arapfuye tukiraho nahise mvuga nti reka tumanuke numva ijwi ryinjiye muri ge rirambwira ngo ntabwo apfuye ahubwo ni abadayimoni bari kumwica narambwiye reka dusoze gusenga ubundi tumanuke twaragiye tumugezeho dusanga umwana nta nubwo nari ndi genyine twari abantu bagera hafi muri 67 abandi tubasizaho twasengeraga
so mpageze nsanga umwana yarangije abantu bahuruye induru zavuze ndangije ndamureba ndangije ndamureba mvuga mu mutima ndavuga mana niba koko ari satani ntabwo satani igomba kwica igomba kwiba igomba kwangiza ubuzima bw'umwana w'umuntu w'Imana ntabwo ibyo bikwiye kubaho muri wowe twizera ko harimo ubutware muri ubwo butware niho tubonera ubuzima budukiza imbaraga z'umwanzi z'umwijima buduhereza kubaho no mu gihe cy'akaga ndavuga mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndashaka ko uyu mwana asubira mu buzima akongera akabaho byadusabye nk'iminota 30 gusa dutegereje nge kumva numva nko ku munota wa 25 numva ijwi rirahamaga irambwira ngo Daniel umwana yongeye kubaho mukanya gato twage kumva twumva ibintu bimeze nk'amahindu menshi kandi hari kumanywa tamvura yari hari twumva biguye hejuru y'amabati ibintu bivugira mu nzu biravuga ngo utwamboye umuntu wacu ngo ariko byibuze ku indi nshuro tuzagerageza nange ndangurira ijwi rikomeye ndababwira ngo niba koko munsi ko mbambuye umuntu wanyu sigewe umubambuye ni nyirawe umubambuye ni imana yamuremye yamutanze imusubije mu buzima umwanya muto umwana yari yongeye aragaruka abantu baratangara cyane bashimira imana twese dushimira imana ikoze icyo kintu hari ikintu rero kimwe nshaka kuvuga nukuri rwose imana ikeneye ko dukira indwara z'imitima ibyaha biturimo ikibici turimo muri wowe harimo Bible iratubwira ngo imibiri yacu ni isengero z'umwuka wera kandi iyo umwuka w'Imana yakwinjiyemo ntabwo ubukiri wowe ahubwo hari umuntu w'Imana witwa Paulo yaravuze ngo ntabwo ari gewe uriho ngo ni Kristo uriho muri gewe bivuze ngo gewe sinkiri gewe ahubwo hari undi muntu hari indi mbaraga y'Imana iri muri gewe kuko gewe ndi gewe nyine ndi umuntu upfa uramigihe gito ngo cyuzuye umuruho n'umubabaro ariko kuko ntakirige ni imana ni imbaraga z'ubumana zibikorera muri ke uwo muntu yongeye yabaho uwo mwana arazuka ibyo bintu ndabizi abantu benshi barabizi barabizi bazabigusobanurira nese ndekubivuga mushamake ariko shuti z'umusaraba reka mbabwire uyu Yesu mbabwira ntabwo ari umunyantege nke no nabamumenye ntabwo ari abanyantege nke no ntabwo baba abaswa ntabwo ari injiji no ibyo ntibishoboka abamusobanukiwe ntabwo aribo bariho ahubwo we yabahaye ubundi buzima niyo mpamvu mbabwira ngo kumwemera gusa ntakindi agusabye ntabwo agusabye ibyo tunze ntabwo agusabye amafaranga yawe ntakindi kintu we agusabye kwiyambura ukavuga ngo si uriho niwe uriho muri ge kandi mwakiriye nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanjye ibyo gusa bigukoresha imba bigukoresha ibintu umuntu wese areba agatangara bigukoresha ibintu buri wese akureba akavuga ngo uyu ntabwo ari umuntu agatangira kwikanga kutakira umuntu nkawe so iyo mbaraga y'Imana rero kuba mwakiriye gusa uwamwemeye gusa imurimo nubwo wakangishwa n'abarose nubwo wakangishwa n'abadayimoni reka nkubwire wikangwa nabo ntago bakwiye kugutera ubwo kuko imbaraga zabo ziri hasi cyane zirasuzuguritse cyane zisuzugura umuntu utaramenya imana zisuzugura umuntu utaramurikirwa n'umuco w'Imana isumba byose ariko kuwa murikiwe n'uwo muco kuwa kirizo imbaraga z'Imana ibi ibirwanya abantu b'Imana byinshi bibiliya irabitubwira neza ngo ibigeragezo n'intambara kumukiranutse ngo biba byinshi ngari kuwiteka amurwanirira cyangwa se amushidikira amurinda muri byose amurinda muri byose amuba hafi mbese mu bintu byose donc izo mbaraga nahuye nazo rero nahuye nazo ndazivuga mu buryo bubiri hari imbaraga za zabarozi zabapfumu cyane ko na n'igihugu cyangwa naho nakoreraga
izo zari zihari nyishi abarozi abantu bafite imyuka mibi y'amadayimoni donc abo nagiye mpura nabo cyane ariko hirya y'ibyo byose n'Imana yaneshaga ariko izo n'imbaraga zoroshye cyane nta nubwo gewe nzifata nk'imbaraga zo guhangana n'umuntu w'Imana zo ngifata nk'imbaraga zo gutsindwa kuko muri bo wiyo wakire Yesu uba umeze nk'umuriro uri kubona umuriro ubumeze nk'umuriro ugenda mu muhanda shitani ubwe ntabwo abagifite ubushobozi bwo kugukoraho uko yiboneye icyakora n'ugushaka ibyo kugushamo kugira ngo abone uko yegera ubuzima bwawe izo mbaraga ariyo nahuye nazo nahuye n'abantu babaruzi bambwira bati wowe ndabyibuka umuntu umwe ntabwo ndiwe muvuga izina kubwo umutekano we w'umukecuru yari umuruzi cyane noneho aravuga ati amenya ko namumenye ko ari umurozi hanyuma ndamwegera ndamubwira gerageza ibi bintu ntabwo ugomba gukomeza kwica no kugirira nabi abantu b'Imana yumva ntabwo bihagije nta nubwo nari nabivuze mu bantu disi nari nabimuganiyeho giwe nawe gusa arangije igihe kimwe ndimo senga ndahantu numva ijwi riransanze rirambwira ngo zamuka umusozi ugiye irimbwira honja ndahagera yambwira ngo injira muri cyo gihuru ndaza mpageze ndebye icyo gihuru mbona hari injangwe injangwe y'umukara injangwe urayibona mpabonye injangwe ndayikurikira ariko mita mbona ko atari injangwe isanzwe mita mbona ko ari injangwe idasanzwe ndangije ndayikurikira maze kuyikurikira yinjira aho yinjiraga mbona ngezemo mbona n'ahantu hari akazu bubatse mu ishyamba bakubakishamo ibyatsi bashiramo ibintu by'ibihu by'amahembe y'ibiki bitandukanye ibintu byinshi biteye ubwoba utuntu tw'uducuma utuntu tw'utubindi ibintu bisa nabi cyane muri gene nishe nuzura umwuka uva ku mana numva unyinjiyemo umbwira ngo aha niho barogera abantu bose aha niho igitereko cya daimoni kiri aha niho igitereko cy'amarozi kiri so ako kanya natangiye kurwana nabyo nahise ntangira kumenagura ibyo mpasanze ariko hari imbaraga z'umuriro mutazakina aba bantu b'abadayimoni nabo bagira imbaraga zabo so nahise ntangira kumenagura ibintu nabonaga kuri ibyo bintu byaraho byose ntangira kubisanza ntangira kubimena numva ijwi rirambwiye ngo aha niho hari igitereko cy'imbaraga z'umwijima ngo kandi mpakuzanye ngo ubohore abahabohewe bose so natangiye rero ndabimena ibicuma ndafata ndamena so ibihu ndafata ndahanura ndashwanyaguza ndabimanura ibintu by'ibindi biraho ndafata ndamenagura ndibuka hari ikintu kimwe nateruye ngicetse hasi havamo amazi mabi anuka cyane biteye isoni so nzamuye mbona hashe harimo igi kugeza n'ubu ntabwo iryo gindongera kuribona kandi ubwo nabasha kugusobanura ngo iryo gi ni iryi nyamaswa kuko ryarantumwe ryari gi nini cyane numva imbaraga zinyinjiyemo nyinshi cyane zirambwira ngo fata iryo rigwe numva umutima urambwiye ngo fata iryo gi urimene nararifashe hari abantu ubwo hari abantu batandukanye bari hirya no hino aho harahagana he ni mu Rwanda cyane rwose mu burasirazuba komeze oh ariko Yesu mana ni nziza ubwo rero Yesu ashimwe cyane aho ngaho ndizamuyemo nasanze munsi hari harimo imyenda y'abantu amakote y'abantu utwenda tw'imbere tw'abantu mbona tubwiye tuzirikanye ibintu by'amapfundo kazi byari byo munsi y'iryogi ugiranije ryanganaga gute byari giri nini ntabwo nakubwira ngo ngewe ngo ni iryi nyamaswa ariko ryari giri nini ryanganaga nk'igipfunsi cy'umuntu reka tuvuge nk'umwembe basi reka tuvuge umwembe munini kabisa ryari igi nararibonye nange nyuma sigara nibaza nibiki irigi niryigiki niryihe nyamaswa numva nange ndatunguwe so iryo gi rero narifashe nzi ko ari ibintu bisanzwe nyine nge kuhitamena ariko ryakoze ibintu bidasanzwe iryo gi
byakoze ibintu biteye ubwoba gute so rero iryogi nkimara kurizamura nabonye harimo imyenda hashi imyenda y'abamayi ibintu byinshi cyane bitandukanye numva umutima mpawe umutima uribwira ngo aha niho yazirikiye yarogeye abantu bingeri zose abantu batandukanye aroga aha niho igitereko cye yagishise so iryogi narifashe ndazamura kubita kwibuye ryari riri hafaho kubita kwibuye ryari iruhande iryo giri gisandara ryaturitse nkaho ari nk'ikibombe gituritse rirasandara ngo pa rirasandara imyotsi iracumba ngira ngo wagira ngo ni nk'inkuba yari kubisaho hano imyotsi iracumba nange nagiye kugara ubwenge rya nteruye rinjugunya nk'epfiriye ndi kurwana nabyo nacitse ibisebe tangira kurwana n'imbaraga ziremereye aho ikintu kigukubita ukumva ni nk'igipfunsi cy'umuntu kigukubise ukumva wagira ngo ni umuntu ugukubise aho ngaho hameze habaye nkaho hakubiswe n'inkuba ibyatsi birababuka ukagira ngo ni inkuba yahakubise icyo gihe nahise numva abantu hepfo wa mukecuru n'umukobwa we imana ijyumve ntago ndi bavuge kubw'umutekano wabo bazamuka basakusa bavuga bati ndaniwo kagira gutya turakwicaga ariko nange ntabwo nari nzi ko umubiri wange wose no mu maso hari hamaze kuzuramo amaraso nacitse ibisebe nikurunze mu mabuye mu mahwa cyane ko yari no mu mashyamba byanjugunye numva ngize ubwoba bikimara kunjugunya bazamuka hepfo batabazi kuko bari bamaze kumenya ngo ni ibiki bibaye bari bamaze gusobanukirwa ikibaye kandi bari bazi ko nta muntu wundi wabateye ni Dani kuko nari narababwiye ngo ibintu byanyu murimo igihe kimwe Imana izabisenya noneho bazamuka basakusa bavuga bati turakwica ntabwo ugomba kuducika turakwicira hano bazamutse biruka bya bintu bimanuka byikaraga urabona umuyaga wikaraga bimanuka byikaraga cyane nk'umuyaga biramanuka biva mu ishyamba aho twari turi biramanuka hepfo hari ahantu hari isina z'uwo muntu bijya mu sinasi bikata wagira ngo ni nk'umuhoro bari kunyuzamo ariko reka mabwire bantu b'Imana utaramenya imbaraga ya Yesu utaramenya ubutware bwa Yesu ubugiranya n'imbaraga z'abakonikoni ubugiranya n'imbaraga z'abadayimoni barazamutse biruka nange muri ge nuzura imbaraga zidasanzwe fata bibiliya ndavuga muzamuke mbica ahubwo nange nasimbutse ahantu n'uyu munsi hari gihe njya mpatekereza nkavuga ni ge wahasimbutse nasimbutse ahantu nza mbasanga nabo baza biruka bavuga ngo tukwice nange mbasimbukaho mbabwira muhagarara bari ge ubica ntabwo murindira kugeraho mugume hamwe gewe mbiyicire naje niruka babonye ko nasaze abantu hakurya bose bari gusakuza bati nibiki bibaye bati buri wese akoma ku munwa babonye ko byakomeye babonye umuntu uri gusimbuka adatinya babonye uburyo ari maze yiruka basanga bakata basubira inyuma bari baje kunyica basubira inyuma bazi ko ari ge burabije nange mbirukaho ntimuhame hamwe mbice n'ibintu byanyu mbyicane namwe barirutse mbirukaho turiruka abantu bageza kuko abantu bose ku mudugudu bose barabazi ko ari abarose bari babazi abantu bose bazi ngo aba bantu ni abadayimoni n'umuntu wese atinya kuvuga ngo hariya ntabwo nakandagiraye wanamubwira uti ngiye ati oke komeza so ubwo rero barirutse nange mbirukaho bageze aho baragenda bahita bikubita mu nzu barakinga naje nyuma kumenya ko nuzuye amaraso nacikaguritse ibisebe nyuma abantu aribwo bari kumbwira bati abantu ubwo twe twafatanyije amasengesho nubwo baje bambwira bati reba ko wabaye sanga hano nacitse ibisebe inkovu sanga mu maso huzuye inkovu na magingo naya hari bimwe n'ubu bikingiraho ingaruka bitarakira neza kubera ibyo bintu nakuyaho so rero ibyo bintu ni zimwe mu mbaraga nahuye nazo kandi ntabwo ari aho gusa nuko ari zo mbashije kuvuga hari n'ibindi byinshi rero ikindi izo ni imbaraga ziri aho ngaho
zitsindwa iyo uri kumwe n'Imana kandi ntabwo amasengesho menshi ariyo yirukana izo daimoni gusa no gukiranuka ukaba hafi y'Imana nibyo bituma irushaho kuba muri wowe kuko wowe ntambara gufite zo kubirwanya ariko yo yihagije muri wowe ngibirwanya izindi mbaraga nahuye nazo nabantu biyita abantu b'Imana bavuga ko bamurikiwe rwose n'umuco w'Imana ariko bari mu mwijima w'icuraburindi reka nkubwire wewe uri kudukurikirana aka kanya bamaso kandi ukanguke nudakanguka uzahura n'ibishashagirana ariko bitwayirimbi ku ruhande so nahuye rero n'abantu biyita abantu b'Imana barambwira bati Danieli urabona umukozi w'Imana ufite vision nziza bintu byawe ntabwo bibi ntabwo ukeneye byinshi ukeneye ubuzima buhambaye ukeneye ibintu bida ukeneye banyereke ibintu byinshi nkeneye kandi koko birakenerwa mu buzima bwa buri munsi barambwira bati ukeneye gutunga amafaranga ukeneye gutunga imbaraga nyinshi z'amafaranga bati rero nukomeza gutya ntabwo bizashoboka hari indi nzira ndababaza ushatse kuvuga ngo iki ushatse kumbwira iki barambwira bati hari uburyo twebwe dukora hari imbaraga twebwe dukoresha kandi izo mbaraga nizo zituma utubona kutubona yes ndavuga yego mumeze neza biragaragara ntabwo bisaba ko mubivuga ibintu bigaragarira buri wese barambwira bati rero ntabwo byizana bati kandi kuguma ku mana gutyo gusa ntabwo bihagisha ngwino tukwereka icyo dukora ndababwira numva sisobanukiwe ariko ndababwira ibintu mushaka kunyereka biteye bite barambwira bati nukenera kubimenya uzatwiyungaho bibaho numva gewe simbi ntabwo binshishikaje kuko icyo ari kinshishikaje no gukomeza ubuzima bwange no gukomeza ubutumwa bwange numvaga ubutumwa nahawe okay butandukanye n'ubwabo ntabwo ari ingenzi ko ngomba kugendana nabo babona rero ntabwo bihagije bakoresha imbaraga ndabizi bamwe bazambona bazana yumva ariko reka mbabwire mwa bavandimwe mwe mudukurikiranye mube maso Yesu yadusigiye ubutumwa aratubwira ngo nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima aratubwira ngo nyuma y'ubu buzima murimo ntabwo birangiye hari ubundi buzima kandi yonga yavuga ijambo rikomeye aravuga ngo nimushakashake nimubaririse inzira za kera aho ziri inzira nziza aho iri iyo abariyo munyuramo abo rero ntavuga ngo bazanye gakiza kari moderne reka bari yo mvugo nkoresha barambwira bati ngwino muri uyu muryango wacu umuryango w'isi y'umwijima umuryango benshi batanemera ko ubaho umuryango benshi batanemera ko ukora umuryango uteye ubwoba ndababaza nyine munsobanurire bikora aba n'abapasiteri babikubwiraga yes ahubwo barenze no kuba bitwa ba bishop n'abantu bari mu rwego rwo hejuru n'abantu bakurikiranwa n'imbaga nyamwisha biza bintera ubwo bage biyo mbibonye mbona abantu bakeneye kumenya Imana kandi ntabwo bari abapasita bananiwe kwegerana n'Imana kuko bazi ko barenze ubwiza bw'Imana batigeze banabwegera bahitamo kugira na contract n'umwijima kugira na contract na satani kugira na contract n'iyi miryango mibi kugira ngo babashe kubaho bakomere bitwa abapasiteri bishakira icyubahiro n'igikundiro bishakira ubutunzi ariko butari ubutunzi bwo mu isi y'umwijima rero ntabwo ari gusa barokita bareba n'undi muntu wese urimo ijambo ry'Imana uri mu murongo wo gukorana n'Imana bakabarokita kandi ntabwo barokita gutyo gusa babazanira ubutunzi bagasuka imbere yawe bakakubwira ngo fata rero wamaze gufata uba wagiye muri condition zabo utangira kubaho mu buzima buri condition zabo gewe rero nagize umugisha ko
ntabwo nari umuntu ushishikaye cyane mu gushaka ubutunzi byo gusara numvaga ngomba kubona ibintu binyuze mu mucyo ariko kandi bitagize n'umwe bibangamiye kandi bitagomba kunkuraho ubutumwa nahawe n'umwuka winje muri barambira bati ibyo uvuga n'ibyo ukora natwe niko twari turi ariko ntago byashoboka ntago byakunda bati ngwino hano bati turabahamagara hari abantu dufite Tanzania bacu dukorana nawe igihe kiniki uzaze turagukeneye duhure tuganire tunoze uko tuzakorana ngewe ntabwo nari ntarasobanukirwa ngo numve neza ibiri kuba no kuvuga ngo niyo mbaraga y'umwijima nabimenyaga kuko ari Imana yawe yisobanuriye nari ntarahura nabyo amaso ku maso abo pasiteri rero ntabwo ari pasiteri naba bishop barambira bati inama ya geshi bati ngwino duhure turahura baraza mbona abagabo bo bari banaje ntabwo bari abantu bo baba pasiteri bari abantu basanzwe ariko nareba nkavuga aba bantu bameze batya basa batya bafite ubutunzi bungana butya ibi bintu gute babihuza n'Imana nibwo bicaye baransobanurira barambwira bati umuryango twebwe rero witwa Freemasonry tubamo ati ariko dufite irindi shami dukorana naryo iryo shami dukorana naryo niryo duklasamo abapasiteri duklasamo abantu bafite aho bahurira n'ibintu byo kwizera n'ibintu by'ijambo ry'Imana kugira ngo tubaheremo imbaraga tubaheremo ubutunzi tubaheremo n'ibindi byinshi bansobanura ibintu byinshi icyo ni ikiganiro bwacu tuzakigirira tuzagifatira umwanya tuganire tubisobanure kuko ubwabyo ni ubuhamya bukomeye kandi ni inyigisho ikomeye shaka ko abantu bakanguka niba abantu abapasta bamwe byarabananiye kubana n'Imana ariko byibuze wewe rokora ubugingo bwawe kuko nutaburokora uri kwerekeza muri gehenomu nutaburokora uri kwerekeza ikuzimu nutaburokora uri kwerekeza ubugingo bwawe kwa Lucifer so gebe rero ibyo bintu ni amateka maremare tuzabifatira umwanya ariko izo mbaraga nahanganye nazo igihe kinini cyane babona biranse baravuga batari ko Daniel agomba no kupfa ntabwo agomba kubaho ni ubuhamya bunini cyane tuzabigiraho ikiganiro maze kubyanga urumva baraguhize barampize cyane baranababara baravuga ngo yamenye amabanga yacu yatwumviye ubusa yego hari amaterime bajya bakoresha n'isengesho basenga nararyumvise numva ndikanze cyane kuko umwe muri bo yarankundaga cyane arambwira ngo Daniel ndifuza ko uba umwe mu bantu ba mbere batunze cyane kandi bakorera Imana nubwo none se ubwo nituba twamaze kugira iyo contract harya ndaba ndi kumwe n'Imana ndaba ndi kumwe nande nsobanurira neza arambwira ngo no ati ababeshi ureba ni abacu nitwe tuba finansa nitwe tubahereza ibyo bafite kandi kindi ntacyo babaye imiryango yabo irishimye inshuti mbese ampa fakti nyinshi ziri butume arankumvika ngo numve nizere ibyo ambwira nkorane nabyo bituma ampishurira ibanga rikomeye ampishurira isengesho basenga ampishurira amwe mu magambo bakoresha biyita ko aribo batwaye umuco bita ko aribo batwaye urumuri ariko binjiye mu mbaraga zirimbura imbaga nyamwinshi kuko ibyo byose babikora bitwaje umuco w'ijambo ry'Imana kandi ibyo byose babikora basoma Bible ariko ntibasobanure bibiri yukwiri ntibasobanure iki ijambo ry'Imana rishatse kuvuga bakabikoresha bayobora abantu mu nzira njya kuzimu bayobora abantu mu nzira y'umwijima uwo rero yampishuriye ibanga rikomeye cyane uburyo ibintu byabo byinshi yarabimenyesheje abayobozi babo benshi yarabanyeretse bamwe na bamwe numva ndikanze ngira ubwoba bwinshi bukomeye so ibyo tuzabifatira umwanya ariko ibyo nahuye nabyo cyane ibyo bintu nagwanye nabyo mpamya ko n'uyu munsi ntabwo birarangira ariko Yesu arahari ntabwo bantera ubwoba ubundi bakangisha gupfa ariko
nzabaho agaha imana yampaye nzagakoresha neza kandi nzagakoresha igikwiye ntabwo sintinye nta nicubaza ntwara baba bariho bakore bavuge okay okay nta cyo bintwaye bakuri byabo gye mfite ubutumwa nahawe mfite mission yange mfite ubutumwa mfite bakore ubutumwa bwabo okay gye nzabwiriza abantu ibyo kugaruka kwa Yesu mbabwiriza abantu iby'ibimenyetso by'ibihe mbabwirize iby'inyamaswa tugwana nayo muri gisi mbabwirize iby'umwanzi antikristo uri gushaka gukorera abantu mbabwirize ibyo Daniel yeretswe mbabwirize iby'umuntu w'Imana Yesu abaho umugisha cyane mbabwirize iby'umuntu w'Imana Yohana yahishuriwe babwire iby'iki gihe tugezemo kuko ibyo byarahanuwe ntabwo ari ntabwo ari ubuhanuzi bushya ibyo byarahanuwe ariko ntabwo bishaka kuvugwa birashaka ngo bicecekeshwe ariko ukuri kose reka mbabwire ntabi byatangiye gusohora icyo bifuza ni ugufata abantu bose amadini mesh uburyo bwinshi bakabisettinga mu nzira bo bifuza ko ibintu byose bigenda iyo niyo plan ya Satani ariko Yesu arahari kandi yaranishije kandi Bible abitubwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda igishitsi cyo kwa Dawidi iranishije ntabwo ari byo gusa yaranatubwiye ngo ntabwo ngiye mu ijuru ngo nzagume yo gutyo gusa nzagaruka mbajyane ngo kugira ngo ahondi namwe muzabe ageze muri Efeso atubwira ijambo ryiza muri Efeso gatandatu ku murongo wa 10 aratubwira ngo ibisigaye mwaramwumvise Imana mwarayumvise murayimenye murayikunda murayisobanukirwa ariko noneho ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi agerekaho ijambo rikomeye aravuga ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri ahubwo dukirana n'imyuka mibi n'abatware n'abafite ubushobozi ngo n'abategeka iyi si umwijima ngo ndetse n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru ibyo rero ntabwo bikwiye kudukanga Yesu abaherereza umugisha ntabwo bikwiye kudutera ubwoba impamvu nimwe igihe cyose uriho uri kumwe n'Imana uzahora byinshi bikurwanya uzahora byinshi bikurwanya ariko imbaraga z'Imana wizeye zizakubera zizagufasha muri byose zizagushyigikira muri byose nkuko babikoze bagafata Daniel bakamushyira mu rwebo rw'intare ariko intare aho kugira ngo zimurye ziramwubaha ngo zimureba zishonje ariko ntizamukoraho izo mbaraga rero zakoreye muri Daniel zigategeka intare ntizimurye n'uyu munsi ntabwo Imana yigeze ihinduka reka mbabwire agakiza uko kari kuva kera hose ntabwo kahindutse ahubwo abantu nitwe twahindutse uko kari uko Imana yagatanze ntabwo gahinduka nta moderne yagakiza ibaho ahubwo twebwe abantu nitwe duhinduka kubwizo mpamvu izo mbaraga nunazumva zigutera ubwoba kuko n'ubundi amaherezo reka mbabwire turiho ni byiza ko turiho ni byiza gukora cyane tugashaka ubuzima yes ni byiza Imana iranatubwira ngo nza blessinga imirimo y'intoki zawe ariko hirya y'ibyo byose twibuke ko nubwo dushaka ubuzima bwiza yes tugomba kububona tukanabuharanira tukanabuhirimbanira ariko tukibuka utanga ubwo buzima tukibuka umwami w'ubuzima tukibuka uwo mwami uvuga ngo baho uvuga ngo rama uvuga ngo komeza urame tumwibuke kuko abantu benshi babaho rimwe na rimwe bagahemuka bibwira ko bazarama igihe kinini ariko muvandimwe wanyu uko wahemuka kose ibyo wakora byose wibuke ko hari abandi bahemutse kukurusha wibuke ko hari abandi bakoze byinshi bibi kukurusha ariko iherezo ryabo ni urupfu kubw'izo mpamvu iyo ubonye umuturanyi yagiye iyo ubonye inshuti yagiye iyo ubonye umuvandimwe yagiye uje utekereza ko ejo ni wewe kandi bamwe twumvise ko Yesu ngo azaza bavuga ko azaza rimwe bamwe baranabikeresha bumva ko ntacyo bitwaye ariko mu yandi magambo nubwo waba wapfuye ikuzimu nta migabo n'imigambi yindi urajya kugirirayo kuri wowe impanda yawe yageze kuri wowe impanda yawe yageze
rero nakubwira ntampamvu yo gukosa ntampamvu yo gukosa gusohora makosa yose wakoze bigishoboka kuko ubuzima isaha yariyo yose wabuvamo isaha yariyo yose wabusiga ariko nyuma y'ubuzima hari umundi buzima none ubuzima ugiyemo nyuma y'ubu ni bwiza cyangwa ni bubi ico ni kibazo umutima wawe urasubiza nubwo utagisubiza ge uri kumva ariko umutima wawe wisubiza Yes, I hear you, Mugisha. Urakoze. Amen. Numva twasoza dusekera tugasubika ikiganiro. Urakoze cyane. Byinshi twaganira no tukazakomeza mu kiganiro gitaha. Yes, aba Mugisha. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Ariko mbere yuko dusenga ndagira ngo ngire umuntu wese wabanye natwe kuva ikiganiro cyatangira kugeza na n'uyu munsi. Ndagira ngo nkubwire ngo kuri wewe nubwo waba uri mu bihe bigoye nubwo waba uri mu bihe by'akaga nubwo waba uri mu bihe bikomereye ubuzima bwawe reka nkubwire ko hari imana reka nkubwire ko hari imana iragukunda nubwo waba uri mubi iragukunda nubwo ingeso zawe zibangamira abandi iragukunda nubwo ububi bwawe butagira akagero nubwo utabasha kugira imbere ya pasteur nubwo utabasha kugira imbere ya padiri ngo ubwire ngo padiri rwose dore ndaje nyigisha ijambo ry'Imana cyangwa nje kwihana ariko wibuke ko hari Imana uyegere gusa iyo nyine nta wundi ukumvise irakumva nta wundi ukumvise irakubohora rekage nawe twicishe bugufi ubundi dusenge Imana kandi icyo usengera cyose muri uyu mwanya Imana ikiguhereze mu izina rya Yesu kandi icyo usaba Imana n'ukuri kirekire no mu bushake bw'Imana Yesu aguhumugisha Mana data wa twese turagushimira ku bw'uyu munsi uduhaye izina ryawe ni rihimbazwe turagusaba ko inyenyeri yawe yaka yo mu ruturuturu iyo buri ntambwe z'ibirenge byacu twaganiriye byinshi uyu mwanya wakoze ko biduhereza kandi uturagire uhere none uhereye none n'igihe kizaza tuzabe mu mahoro n'urukundo rwawe rudashira none niteka ryose mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti amen amen